ukurikije ko abantu wenda batari muri ya hip hop baba babyumva ko bishobora kugenda nk'uko babifata ntabarara n'iki harapfa umuntu abantu hari amavide aravuze ubuha urumogi ruraza ku rwego

iyi saha yitwageze irarenze kabisasah ibintu by'abahunga bariza cyawakanga ugomba gukanga dvesah yanditse diplomati yaririmbye akibarabaswa ngo akizwa n'uko yamamazwa gusa ibyo ngibyo sinzi ko bihura n'isaha ari cyo havugaga buri mubyeyi ku mitekereza arashatse gupointing umuntu ariko abishyira muri sirange tu hari umuntu uri ngo wari umeze neza kuri hiti ariko ngo ntakirimo ari uko yamamazwa ariko yabashije kumanaginga kwamamazwa bikamuhira ntungu ntacyo bitwaye ni sitarategi umwe aba arushundi urasa neza bro no mu maso wagera ngo umaze iminsi uruhuka akabisicyangwa se akaba ari ibisubizo urimo muri no minsi ni bituma umuntu <laughs> amera neza oya oh, yeah. uriya iyo mfasha akanya ko kuruhuka niyo hataba ari iminsi myinshi mm. wenda umuntu amazi n'iminsi yivura agerageza gufata umwanya nkanywa amazi menshi buriya iyo umubiri uri hayiduretedi cyane hari igihe ushobora kuba umeze neza n'ibitekerezo bishobora gusubira ku murongo gakeya kongaratuweshenzi mwakoze igitaramo cyiza muri kampi kigali kabisa iti wuzi riri amayizeni noneho nabonye n'ukuntu abantu bose bari baje ukuntu bari mwabipanze ni iki ahubwo kuri wowe wenda twe twabireberaga inyuma bya mityinze egisipagiteshenzi zanyu ukurikije ko abantu wenda batari muri mundi ya hip hop baba babyumva ko bishobora kugenda nk'uko babifata ntabarara n'iki harapfa umuntu abantu baha amavide aravuze ubuha urumogi ruraza ku rwego ubajije raporo ya polisi kandi bari bari hariya ari benshi koko bari bapanuye bakubwira ko nta gikuba cyacitse so muri egisipagiteshoni zacu rero urumva tuba twaramakisimije kuko abantu babyifuzaga tuba twara purovingi ze rongi abaherazi tuba twegispegitinga ko ibindi bizagenda neza ntitukomeze kubikora kuri kuri iriya angwe cyangwa kuri uruya rwego ko na batatu abantu bakavuga bati biriya bintu mwakoze na rayidaman mutabijuriye ngo mudutema kabamu ka kabiri mwamutu babaje nkuko ibya mbere byagenze twara dukora odiyo zijya hanze abantu bifuza batwifuzamo agubu tugire amahirwe duhura n'abadufasha abandi irasohoka so ubwo nyine nk'uko natwe tuba tubyumva ukaba abantu bakomeza kubijurira bavuze ati ntihatagira abandi babikora n'ibindi byose bakavuga ati bari abahungu baze babijurire n'ubundi abandi ntabwo bigeze babikora cyangwa byaranze ubaye ntabwo tutakongera tukabijurira si cyangwa ngombwa ko turi abantu babiri bumva kandi bashyiramo unyurabwenge bakavuga ati wa mugani se wakwataka akabikora kuko tureba inyungu ku ruhande rwa hip-hop tukareba n'inyungu ku ruhande rwacu ku mazina yacu cyangwa se n'icyajya mu mufuka muri rusange ntabwo ushobora kubijurira kuri ya yawe ugiye gushyira hanze ya wenyine urumva nk'iyo twabikoze turi babiri na Riderman amani babigira uburemere cyane kurusha album yanjye ariko na album yanjye kuba mbanayiteguye nkatekereza ko ngomba kwishyira hanze Ntabwo nayima agaciro kayo cyangwa n'imbaraga zayo ndamutse mbonye abinjyikiramo ngo mvuye ngo sinabikora ngo mubere aho ngiyo bya bradamundi byabayeho nongi yewe ndi umuntu nyine muri jobu cyangwa ku ruhande rwanjye ngomba kuba andi productiv igihe cyose ntabwo ngomba kurebera ngo ndakorana na bradamundi ngo gusa cyangwa ngo biragenda gutya kuko buriya tujya no gukora ino boru na bradamundi twahita twa ingene naratangiye gukora kuri umuyange nyine yongiyoye impeshyi cumi n'eshanu ariko kubera yuko iyo yabaye idamuye ntitwayitegereje ko igomba kuzamo tukumva tukabona igeze na ntuza na sipoti kuri uruya rwego nkavuga wa mugani hari icyo byagira byongera kuri ku izina cyangwa se ku bikorwa n'ubundi no ku bufatanye n'abandi kuko ubufatanye buri gihe buratsinda sonda vuga reka tuyishyiranze n'ubundi ndacyafite igihe n'ubundi iyo ngiyo ntabwo nawe nakayitunganya ngo indirimbo zibe zirangiye neza bon nyinshi zari zikozwe ziriho ariko kuzi masitaburiga ku migisingi yazo n'ibindi byose ni ahantu mbese muri make yazo ya leta yabafuye handidi pasenti ubu rero icyo gihugu gushyira umutima ni ukuyitunganya nkaba nayikoraho cyane kamwe niyo twakongera kujuje tugajurira ibindi yaba ngewe na ruwayidamadi cyangwa se n'undi twagerageza uba twakora ibintu ntabwo twabyibutisha mu kanya gato nkagutyanyne wari ukomoje wo gatoya ku byerekeranye n'uwagufasha ngo nawe bigende neza hari ukuntu hano mu tuba abantu benshi babibwira yuko hari abantu bagenewe gutegura ibitaramo binini kandi bikagenda neza ariko mwebwe icyanyu twabonye ko ari umuntu utarusang amenyerewe cyane mu gutegura ibitaramo hano mu rwanda mironko m afrika yamitinze expectaione ku buryo akibifitemo imbaraga yahuye nyine nyininbyo kuburyo ku gukomeza mu gakorana agakorana n'abandi ibyo ngibyo ni wowe wabigusubiza cyane kurusha uko njye nabisubiza ariko ku ruhande rwanjye uko nabonye byagenze hagati yange nawe nta hankine n'imwe irimo njye nawe umwuka hagati yange nawe ni mwiza buri gihe kandi nkurikije uko abifata na timu ya ma africa buri kintu kigira intangiriro kandi intangiriro buri gihe ntago ifite egisipagitashoni nk'ibintu mu mu mazu igihe mukora mwubatse by'igihe kinini ariko ni umuntu n'ubundi wifuza kuba twakomeza gukorana muri buriya buryo kuko twamugaragarije uruhande rwiza nta bubandi nta busambo bwinshi nta disipurine nkeya zomekereza yuko nongeye kumwaproci kamubwira ngo hari cyo mu cyangwa se twese nka team ndumva afite umwanya nta n'izind ampesma zimubangamie kuri projet ya puta yaputaiimo nziza kabisa mwashyize hanze naibaza ko time twemereye twayirebae tukagaruka dusaodbo ari kumwe na junoahise nimba numva ari nk'ukuntu ubanze kuvuga budato nk'ukuntu ubanze kuvuga buda kabisa akabaputa ariko n’ubundi ririkisi turajya tuzi gusoma mu gahanga tubone zimwe ziramugenda turazigushinja kabisi itse nayi soni mani ni akazi keza ubwo umuntu yakwibaza ati juno watekereje gute kumushyira muri iyi porojegito urakoze kwanza mbere na mbere kugira ngo tujye gukora indirimbo hari Producer ntuza purensi kizi purensi kizi yabanje kumbwira ko ari umufana wanjye yambwira ko akunda nyine uburyo nandika ndambwira ntacyo bitwaye ni byiza hanyuma anyohereza beat anyohereza biti arambwira ati iyi biti ndabizi ko wayikubitamo

mereza na ayidiyeyi indirimbo ko tugomba kuririmba kuri pu utayine hanyuma nandika ibyo ngomba kwandikaho hanyuma twongera guhura tugiye muri bikode turabikodinga tugerageza gukora igitero n'udupati tumwe twa twa ibitero byanjye pati zimwe za zaba turiya tu bureji turimo n'iki n'ayidiya kuri korasi nayo turafatanya byose turagerageza hanyuma tumaze gu indirimbo ntabwo ntekereza ko wenda yatasha kuyiririmbamo ariko twatekereje umuntu wadufasha kuyiririmba muri korasi bya fitinga ni indirimbo kuko nawe yari afiteho amayidiya kuri korasi ariko atekereje ko byaba byiza dushaka undi muntu tuganira ku bantu twashyiramo n'iki byose twategereje abantu benshi ariko fayinari tugwa kuri juno kuko no mu busanzwe juno buriya ni nawe ni umufereyende ukuntu nawe ni umuntu wapureshetinga cyane nk'uzo tarente yange n'imyandikire yange urabizi twakora indirimbo nyinshi hari inzu dufite kuri albumi yiwe hari nange kuri albumi yange orudiyo ngeyo navugaga impeshyi cumi n'eshanu twari twari mbere yari ariho urumva ni umuntu nyine twumvikana cyane mubona ku buryo butanguye cyane muri aba basupasitazi b'ikigihugu urabizi hari igihe biba bitoroshye biba bitoroshye yakandagiyemo byabaye byiza cyane numva akabisana ntisaba cyane nta wundi nyaneyesa ndamushimira na kizi ndamushimira cyane yafreshi sanaturaki rero yageze hanze icyo twashishikariza abantu ni ukujya kuyishaka bakayireba bakayisicuminga no kuri dijito puratifomu zose ndi kubona igihe cyadusize reka dusoze kabisa burudodo tugushimire wenda nibikunda tuzongera duhure aritime ihagije tuganire sinzi niba hari mu masegonda abiri hari ijambo wabwira abafana bawe ubundi tugasoza amasegonda abiri ni uko abafana bange bakunda noneho umwaka utarimo imikino ni ugufatiraho kandi bizakunda cyane bakomeza badushyigikira ibyiza biri imbere cyane ndabashimira cyane kuba mwatwakiriye yeah. asante kabishimire rero ekipe yose twakoranye mu kiganiro cy'u munsi ubwo natwe the choice live niakagaruka the choice live